Uje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe abadamu murihe ngo dukore umuti ari ikibazo kibasira abantu b'igitsina gore cyane cyane abadamu cyo kuba iriya gahunda y'abashakanye nta bushake bugenda cyangwa se no kubijyanye n'ububobere ugomba nabuze uko nzimiza mujye mwihangana noneho ukabona asigaye umuntu baho biriya nta kintu abitekerezaho muri make kiriya gikorwa cyaragiye nta kintu bikubwiye ntabwo ari uko wenda abagabo bajya hanze ari uko badamu baba bafite kiriya kibazo harimo n'ababa bujuje byose ariko abagabo bakagenda ariko umuntu agerageza gutunganya uruhande rwe ntabe urwitwazo rwa mugenzi we ubundi mugenzi wawe yashaka akagenda icy'ingenzi ni uko nta kiba gushinja buriya nabwo iyo asubije amaso inyuma ashobora kwicuza akavuga ati ariko se naho nagiye mba mbona iwanjye ariho hari sawa twagiye iki kibazo giterwa n'ibintu bitandukanye cyane cyane umunaniro ukabije abantu bari gukora cyane noneho umwanya wo kwiyitaho ukagabanuka ibisohoka mu mubiri ibyo imbaraga umuntu akoresha zikaruta ibyinjira mu mubiri kugira ngo bizibe icyuho z'imbaraga zasohotse ni ukuvuga ngo hasohoka byinshi hakinjira bikeya ni nk'ubwo buryo rero abasirikare bagenda bagabanuka imisemburo n'imwe n'imwe ikagabanuka mbese hari naho bamwe batakariza ubushake bwo kurya kuko utagize ubushake bwo kurya n'ibindi bigenda bigabanuka gake gake ukisanga ugeze ahantu habi cyane rero nabazaniye umuti ukora vuba cyane kuri iki kintu dukeneye ibintu bitatu dukeneye kokonati wabona amata yayo ni byiza cyane n'iriya mbisi y'urubuto byaba ari byiza ikindi dukeneye cya kabiri ni deti ni turiya tubuto turyohera iyo dufunguye mo imbere ubonamo utundi tubuto turiya tw'imbere rero turajugunya ugakoresha turiya tw'inyuma hari utuba dukoze bashyira mu marimentasiyo dutunganije ari utwo kurya gusa bitasaba kubanza kudukora hari n'utundi tuba dukomeye bisaba kugira ngo udukoreshe ubanza kutwinika nko mu mazi rero uturi ku isoko twinshi n'udukoze n'udutunganije tuno tubuto ni twiza cyane mu kudukoresha cyane cyane kuri ruriya rwungano ahanga rw'imyororokere aha rero ikindi kintu dukeneye ni amata y'inshyushyu uko bitegurwa ni ukuye ufata uko ufite akamashini ufata akabrenda ugashyiramo ariya mazi ya kokonati uko yaba angana kose warangiza ugafata tuno tubuto yari udukomeye nk'uko nabibabwiye utwinika mu mazi nk'iminota 30 tugasa nk'utworoha kuko iyo tudatunganije tuba dusa naho tw'inyuma dukomeye ukadusatura n'akuma ugakuramo turiya tubuto tw'imbere ushobora gukoresha 5, 4 udukeni 3 warangiza ukatuvanga muri ya mazi ya kokonati niba ari urubuto rwa kokonati ari rwo rwabonetse niba ari amata ya kokonati ushobora gufata ayuzuye ikirahure hanyuma ukabisya iyo ufite akamashini iyo udafite akamashini ufata tuno tubuto ukaduhekenya ari 3, 4 cyangwa 5 biterwa n'uko tungana ariko dukunze kuba tunini nk'uko mutubona ku ifoto y'iyi videwo mwakoresha 4 turahagije uretse ko turanaryohererega ukurikije uburyohe wanatumara uraduhekenya iyo nta brand ufite warangiza ukanywa ayo mazi ya kokonati ushobora kuyanywa mbere utubuto ukadukurikizaho ubwa kabiri hanyuma ukafata n'amata y'inshyushyu y'akazuyazi ukayanywa ubaye utanywa amata ukoresha ibi ngibi ariko kubanywa amata nibwo byihuta cyane amata y'inshyushyu ntabwo ari ikivuguto ku
ufite akabrenda waseye bya bindi ko ari bibiri ya mavuta ya coconut cyangwa se amazi ya coconut na twa tubuto urafata akayunguruzo ukayungurura neza warangiza ukavangamo amata y'inshyushyu ukabinywa nibura mbereho iminota 30 yo kujya kuryama nshuti mu bikoresho cy'umweru kimwe muzambwira ni nka kanya hari nani ma produit yakoreshwa ariko ibyiza no gukoresha ibintu by'umwimerere nibyo kuvura bikagera kuri buri nguni ikibazo wari ufite mwakoze cyane umva umugabo nazongera kukuva iruhande mwakoze kubana nanjye kunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no kubandi ndabakunda cyane Imana ibarinde.